Uno munsi turasubiza ku kibazo cya mwene data cyangwa mushiki wacu Hildegonde uri Bujumbura. Yabajije ikibazo agira ati ese ku byerekeye twebwe abadamu n'abakobwa kwambara imigufi, amahereni, ibikomo, kudefriza byo bari icyaha. Sakibajije kuko atabizi arakibaza kugira ngo abarize n'abandi bitewe se n'imyumvire itandukanye y'abantu n'amadini atandukanye yagiye ahamya ko ibinibi arica ibinibi arica. Ndashaka kumusubiza muri iki gisubizo. Ntabwo ibyaha tubyemezwa n'abantu, hari ibyaha twemezwa n'amategeko, amategeko atwereka ibyaha akatumenyesha ibyaha, ariko ayo mategeko nayo biterwa nayo ariyo. Hari amategeko agaragaza icyaha ariyo y'Imana, amategeko cumi. Hari n'amategeko agaragaza icyaha ariyo mategeko y'abantu bihimbiye bishiriraho bihangira doktrine zabo, akaba arizo bashingira bavuga bati iki ni icyaha, iki si icyaha. Tugarutse rero tuzabivuga muri topike zirambuye. Bibiliya irabwira abantu babiri. Muri Bibliya harimo icyo bita abantu abisi, harimo n'icyo bita abana b'ubugingo. Itorero n'idini, ibyo nabivuze ku itorero n'idini cyangwa se ishengero n'idini. Idini tujuru ku Mana ribarwa ko arabisi. Nimusoma Ivanjili ya Yohana, Yohana ntabwo akora discussion, Yesu ntabwo akora discussion n'abapagani, arakora discussion n'abanyedini. Abanyedini tujuru imbere y'Imana bitwa abisi, n'abapagani nabo. Abantu bose bagendera mu mategeko n'inyigisho by'abantu bihindura bishyiriraho za doktrine babarwa nk'abapagani. Yesu abita abisi. Iyo topike nzayivuga ukwayo. Abisi rero n'amategeko yabo hari ibyo bafata bakabigira icyaha, ariko umwuka we niwe wemeza itorero icyaha. Bisobanutse neza, ntabwo amahereni, imigufi, ibikomo, kudefriza, kwisiga amavuta, imyambaro ari byo cyaha. Icyaha ni kamere, ni umuntu w'imbere ugukoresha w'irari ry'umubiri. Umuntu wa kamere ugutera gukunda isi n'ibiri mu isi, akagutera irari, ukambara uko ushatse, ukisiga uko ushatse, ukakora ibintu uko ushatse. Uwo kamere niwe cyaha, kamere ikurimo niyo cyaha. Ibifatika ibiboneka si byo cyaha. Ibintu bibi cyaha bitewe n'umuntu wa kamere ugukoresha niwe ubihindura kuba icyaha. Rero kuko amanyamadini amwe yihindura uburyo bwo gusenga nk'uko Pawulo abivuga, turaza kubibona mu gitabo cy'Abakorosayi 2:20. Umwanditsi Pawulo akabwira Abakorosayi ati nuko rero nimba mwarapfanye na Kristo mukaba mwarapfuye ku migenzereze ya mbere y'iby'isi. Urumva hari iby'isi hakabaho n'abisi, bafite imibereho yabo n'amategeko yabo n'imyumvire yabo n'ibitekerezo byabo. None harabwira itorero ryapfuye ku by'isi kandi ryavuye mu bisi. Bikorosayi, niki gituma mwemera kuyoboka amategeko y'imihango nk'aho mukiri abisi? Bavuye mu isi none bashaka kubasubiza mu bisi. Pawulo ari kwandikira abitorero. Abanyamategeko b'abanyedini bari mu isi bagatangira kubazanwa amategeko avuga ngo ntugafateho, ntugasogongereho, ntugakoreho. Ubwo bababuzaga babashyiraho imiziririzo yo kuvuga ngo ntibarye kuri ibi, ntibanywe kuri ibi, ntibabikoreho, ntibasogongereho. Pawulo asubiza abo bene data bo muri Efeso arababwira ati kandi ibyo byose biba biheze iyo biriwe mugakurikiza amategeko n'inyigisho by'abantu. Itorero ryagombaga kwirinda gusubira mu mategeko n'inyigisho by'abantu bitari ibya Kristo. Babivemo, nibatabivamo birabanduza bibakure mu buntu bw'Imana. Nibave mu mategeko n'inyigisho by'abantu bihimbira bihangira uburyo bwo gukiranuka. Ni koko ibyo bisa naho ari iby'ubwenge kugira ngo abantu bihimbire uburyo bwo gusenga. Aba banyedini iteka bafata ibintu bifatika, bagafata inzoga bakazita icyaha, bagafata amahereni bakayita icyaha, bagafata imishatsi bakayita icyaha, bagafata imyenda bakayita icyaha, bagafata
amavuta yo kwisiga bakayita icyaba, babona umuntu uyisize asa neza bakamuhindura icyaha, bakamuciraho iteka, bakamuciraho urubanza. Kubera iki? Kuko bihimbira, baba bari mu buzima bwo kwihimbira uburyo bwo gusenga, ndetse bakigira nk'abicishije bugufi, ubwo ngo byoroheje mu mitima ngo baciye bugufi bakunze Imana, nyamara biba ari uburyarya. Bigomwa iby'umubiri, urumva, baraniriza, baranitanga rwose ngo bigimye iby'isi, bagize gute ikintu cyose bagihinduye icy'isi, cy'isi, cy'isi. Pawulo akavuga ngo nyamara nta mumaro bigira na hato wo kurwanya irari ry'umubiri, urumva. Nubwo batisiga, batambara amahereni, batambara imigufi, batambara iyo myenda myiza, batambara izo nkweto, batadefuriza, bambara amajipo maremare, baba naturere, bagira gute, ariko ni hahandi. Ni abanyeshyari, ni abibone, ni abanyagasuzuguro, ni abasambanyi, ni abanyentonganya, buzuye amacakubiri y'amoko, irema ibice, ni abasutwa, ni ukuvuga ngo ingeso zose za kamere zihuzuyemo, ariko kandi noneho bagafata ibyaha bakabyita ibifatika, imigufi, amashenete, inkweto, amavuta, idefurizaje. Ibyo si byo cyaha. Icyaha ni kamere ikurimo igutera gutekereza nabi n'imigambi mibi n'amagambo mabi igukoresha, iyo niyo cyaha. Iyo rero nubona umuntu ajya kuvuga ngo ibi nibyo cyaha, ibi nibyo cyaha, ibi nibyo cyaha, umenya ngo umuntu ni umuprimere, ntarakura, ni umunyedini, yibereye mu buzima bwo kwihindura gusenga. Icyaka bibiri narangirizaho nuko ntago abantu aribo bagomba gushinja abandi ibyaha mu itorero rya Yesu. Mwuka Wera icyabereyeho ni iki? Ni ukutwemeza ibyaha. Yesu yarabivuze muri Yohana ngo umufasha naza, ngo niwe uzemeza ab'isi iby'icyaha ko batanyizeye, ibyo gukiranuka konjya kwa Data, iby'amateka k'umwami w'isi, umutware w'isi Satani aciriweho iteka. Ni Pawulo akagaruka mu Baroma 8 akavuga ati 14, mumenye ko abayoborwa n'Umwuka Wera abo nibo bana b'Imana. Abayoborwa na Mwuka Wera nibo bana b'Imana, ntabwo ari abayoborwa n'amategeko n'inyigisho by'abantu. Urumva rero ko mu madini abantu bihimbira uburyo bwo gusenga, bagatunga agatoki abandi ko aribo banyabyaha, ariko nabo muri ayo madini yabo ibintu bicika bimeze nabi. Rero icyaha si ibiryo, icyaha si ibinyobwa, icyaha si sheneti, icyaha si amahereni, icyaha si amavuta, icyaha ni ikiri muri kamere muntu. Iyo itarapfa, iyo kamere itarapfa ngo ibambwe ku musaraba, Mwuka Wera ategeke. N'ubundi ubyambaye abyambajwe abyambaye kubera kamere imukoreramo, n'utabyambara agifite kamere y'umubiri imukoresha ingeso za kamere nyine, bose imbere y'Imana ni abapagani, kuko bose bari mu butware bwa kamere. Rero kwambara uri uwa kamere imbere y'Imana uri umupagani, kutabyambara ugasenga ukiri uwa kamere n'ubundi uri umupagani. Rero twambara kubw'umwami, tukarya kubw'umwami, tukanywa kubw'umwami, ibintu byose tubikorera mu mwami, iyo turi mu itorero rya Kristo, kugira ngo biheshe umwami wacu icyubahiro. Iyo dukorera ibintu kugira ngo dushimwe n'abantu, batubone ku mubiri, ku ruhu, ko turi beza, tuzi kwambara, tubyibushye, dufite freshere, tuberewe, ntibiboneke mu icyubahiro cy'umwami, ubwo tuba dukoreshwa na wa muntu wa kamere ukiturimo niwe ukidutegeka. Ni ukuvuga ngo nimba wambaye, nimba urya, nimba unywa, bikaba ari ibintu biri simple kuri wowe, bitagutera ubwibone, bitagutera gushaka gushimwa n'abantu, ari ibintu biri normale mu mutima wawe, niwe ubizi. Ni ukuvuga ngo icyo Umwuka w'Imana atagucira uruhu rubanza, nta wundi ugomba kuza kuguciraho urubanza. Rero abana b'itorero ibyo bakora byose babikorera kugira ngo umwami wabo ahabwe icyubahiro. Mu myambarire yabo ntabwo bakwambara ibiteye isoni cyangwa ngo bisige ibiteye isoni, ngo bifate nabi, ibikoze isoni, bitewe n'uko imibiri yabo yahindutse urusengero rw'Umwuka Wera. Ariko uwo mubiri wahindutse urusengero rw'Umwuka Wera ni ukuwurinda kugira ngo kamere itawukoresha, ahubwo utegekwe n'umwami. Rero twambara kugira ngo umwami ahabwe icyubahiro, tukarya, tukanywa kugira ngo byose umwami wacu abiheshirizwemo icyubahiro. Iyo tubikoze umwami wacu ntabibonekemo icyubahiro,
tuba twavuye mu buntu bwe twagiye gutwarwa na kamere. Kuba twarwa rero n'amadini afite za doktrine z'amategeko, uretse ibyo bifatika turebesha amaso y'umubiri, abanyamadini bo bari muri doktrine z'amategeko ya Pawulo avuga mu Bakorosayi, nabo Yesu yagiye avuga bitwa bisi, nta gihe na kimwe batazaba mu rubanza mu guca imanza cyangwa se mu guhinyura abandi, bitewe n'uko bobo bemezwa ibyaha n'amategeko y'abantu n'inyigisho z'abantu, ntabwo bemezwa ibyaha na Mwuka Wera, kuko n'ubundi baba basanzwe Mwuka Wera ntawe bafite. Icyo ni ikibazo cyabajijwe na mushiki wacu Hildegond, abayoborwa n'Umwuka abo ni bo bana b'Imana, Imana ibaha umugisha. Tuzure ubutumwa mugezweho na Pasteri Bahati mu gihugu cy'u Buholande kuri ya telefone nyine +31 684 11 549. Imana ibaha umugisha.